Wanyanje mu kagari ka Gatenga mu murenge wa Mukarange ahangaha niho Kabuga Félicien yavukiye. Iyi akaba ari inzu ababyeyi be bari batuyemo. Kabuga Félicien akaba ariho yavukiye arahakurira atangira ibikorwa by'ubucuruzi bitandukanye, bityo muri metero nka 200 gusa aba ariho yubaka inzu ye, akaba ariyo yabagamo iriya nzu murimo kureba hariya hakurya mbere yuko yimurira ibikorwa bye mu mujyi wa Kigali akava hangaha mu murenge wa Mukarange. Abaturage bakuriye muri ibi bice bavuga ko Kabuga Félicien ntamashuri yigeze yiga kuko nta yahabaga uretse kwigishwa gategisimu no kuvuga amasomo ajyanye n'imyemerere ya Kiliziya Gatolika. Umusaza w'imyaka 71 Somaline Hermenegilde umwe mu basaza uvuga ko se ari we wigishije Kabuga ibya gategisimu. Ibi abihurizaho na Mukimbiri Telesifole umusaza w'imyaka 93 we uvuga ko yabyirukanye na Kabuga Félicien bigana gategisimu bakorana imirimo itandukanye irimo ubucuruzi n'ubwubatsi. Papa yigishije hano ku ishuri ahantu hitwa Kirwa, ishuri yahigishije ishuri rya gategisimu. Hanyuma ubwo Kabuga Félicien yarahize kuko mu mateka yarahize muri iryo shuri ryari ry'ibiti rishakaje inkorogoto, ngo niyo mpamvu bahitaga ngo ni gakorogoto. Ati icyo si mutwari iganye none se amashuri twari itwe twarize amashuri yakanjye n'akabuga ntitwize nta mashuri twize no kugira ngo menye kwandika cyangwa akabuga menye kwandika. N'ejo bundi umuntu akifatira akana ka kwize mu mashuri akagenda amwandikira kukabaho ndi umufundi ariko nabaye umufundi i Bugande ntazi kwandika. Aha ni muri santire y'ubucuruzi ya Rushaki ni mu karere ka Gicumbi. Aha ngaha niho Kabuga Félicien yatangiriye ubucuruzi bwe. Iyi ikaba ari inyubako yatangiriyemo ubucuruzi bwe icyo gihe. Uko Kabuga Félicien yatangiye ubucuruzi bwe muri santire ya Rushaki ahoze ari Mukarange birasobanurwa n'umusaza nguru umuryango Leonidas uvuga ko ari mu kigero cya Kabuga Félicien. Amaduka yaje kuyubaka nyuma yubaka Rushaki aho ngaho nyuma aza kubabiza amafaranga nibwo yimukiye iwanyu i Kigali. Mbese ibyabo ni nk'Imana yabakijije. Ubundi mbere yabyo iwabo bari nk'abakene cyane kuko bakijijwe n'izo nka zo bakosheje uwo mukobwa n'izo zabakijije bahura n'abahinde bari baturutse ibyumba batangiye isoko rya Rushaki noneho babigisha gucuruza. Hari mukuru we wagiye Gatanga Kibira wagiye Gatanga aje muri konji noneho amusigira igari rya pinabaro iryo ryakijije Kabuga ajyana ibisobani intara zigosora mu Mutara. Kabuga Félicien ufatwa nk'umuterankunga ukomeye wa Jenoside yakorewe Abatutsi yamenyekanye cyane mu bikorwa by'ubuhinzi bw'icyayi yakoreraga mu karere ka Gicumbi aho yaje no gukora ibindi bikorwa by'ubucuruzi. Bamwe mu baturage bo mu murenge wa Mukarange muri Gicumbi bavuga ko yahemukiye u Rwanda ubwo yateraga inkunga interahamwe kugira ngo zishyire mu bikorwa umugambi wa Jenoside. Kuri bo bakifuza ko yazanwa mu Rwanda akaba ariho aburanira kuko ariho hari abo yahemukiye. Amanza gucuruza ibintu biciriritse agera yacururizaga Rushaki aho amaje kuzamukira mu mizamukire y'ubucuruzi ajya i Kigali. Agiye i Kigali mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi Kabuga yaraduhemukiye nk'abavandimwe be nk'abaturanyi be ndetse nk'abantu bavukana mu miryango ndetse n'umuryango nyarwanda yarawuhemukiye aho twumvaga ko yashinze ibikorwa bya RTLM iyo radiyo yamamazaga amacakubiri mu Banyarwanda ndetse anatanga n'amakomande y'imihoro. Ibyo bikorwa bibi byose twabimwumvagaho buriya tukaba ari nazo mpamvu twe twumvise yafashwe tukaba dushimira ubutabera bw'u Rwanda ndetse tunasaba ko nibura yashyikirizwa ubutabera bw'u Rwanda akaba arimo yacirirwa urubanza imbere y'abaturage b'abanyarwanda yahemukiye. Kabuga Félicien yahoze ari umuntu wa hafi wa Habyarimana Juvenal wahoze ari umukuru w'igihugu kuko bari bamwana akaba umuterankunga ukomeye w'ishyaka rya MLND ndetse n'umwe mu bari bagize akazu.
akaba mu bashinze radio ya RTM yakwirakwije ingengabitekerezo ya Jenoside. Kwizera Yun Patrick, Televizor Rwanda, mu karere ka Gicumbi.